Dutangiriye hakuno ino, hari umudamu wirukankanaga umwana mu ntoki, hari umugabo umwirukankaho ku furashi amubwira ati Jeanne, Jeanne. Umugabo amwirukaho, umudamu ageze hano akorerwa imishwaro, ubwo bati Mana nyagasani, ibi ni ibiki koko biri kumbaho? Umugabo nawe araza yirukanka yafatiwe umudamu ko yagatungutiye hakuno ino, araza yirukanka arebe ko yamwihisha, araza aratambuka gake gake, umugabo nawe atunguka hakuno ino, umugore araza yihisha hakuno ino, umudamu rwose ufite umwana muto cyane, umwana w'uruhinja. Umugabo nawe uko yakageze hano arakura ati Jeanne, Jeanne. Umugabo ageze hano nawe agenda gake, bisa nkaho yaketse aho umudamu we ari, agenda ahamagara ati Jeanne. Umugabo ageze hano arahagarara ati Jeanne, arangije yambara ingofero Jeanne. Umugore nawe aripfuka yipfuka umunwa kugira ataza gusakuza. Umugabo nawe akata ifarashi aragenda, umugore ariruhutse ati Mana nyagasani, mwana wanjye, umugabo wanjye, ibintu yari agiye kugukora ntabwo ari byiza, ariko humura nzakugwa inyuma, ibi byose uzacamo nanjye tuzabicanamo. Umugabo arongera arahaguruka arirukanka agera hano ku mazi, yambuka amazi, urabona ko ari ahantu harehare. Uko agenda asatira yegera imbere niko arushaho kugenda agera ahantu harehare, arakomeza ariko ararwana arebe ko yarenga aha hantu. Ageze hano amazi yaramurengeye, afata umwana amushyira mu birere, ariko birangira nabwo ayambutse. Araza arambuka, urabona ko ari kugenda arengerwa, hari aho yageze hano amazi aramurengera burundu, umwana aba ariwe usigara hejuru. Umudamu uko yagatungutse hakuno, hano hari umugabo wagendaga mu nzira mu modoka, arimo yitwarira imodoka ye gake gake n'umuziki, ageze hano hari uwamwitambitse imbere ati wa mugabo hagarara rwose, ufite gutanga ubufasha, yewe urinde umbwira gutya, ufite gutanga ubufasha, hariya hirya hari umuntu ukeneye ubufasha. Umugabo nawe ava mu modoka azira uwo muntu ukeneye ubufasha rwose, hariya hirya mbonye uruhinja rwose, uruhinja ruto cyane ruri ku mazi, ufite kugenda ukamufasha, ufite kuza tukajyana tukareba uwo muntu ikibazo afite, ese aba yagize ikibazo? Oya muda, ibintu uvuga nibyo cyangwa wowe wasinze ahubwo uri umusazi? We ntunyite umusazi, ngaho vayo nkurikira. Si imodoka yanjye ndayisiga hano njyenyine, ariko nta kibazo. Arakurikira uko bakaje hano, baca muri ya mazi wa mugore yaciyemo, kumbe hano rwa ruhinja rwari rwasigaye hano hejuru y'amazi rwonyine, ntituzi ngo mama we yagiye he. Bageze hano bararubona. Mana nyagasani, Mana nyagasani, ibi ni ibiki koko? Bakwirwa imishoro ati madamu we kunzana hano gute, unzana ahantu nk'aha ngaha? Ariko rwose itonde. Kuba kageze hano ku ruhinja, urabona ko ari umwana muto cyane. Umugabo agize gutya hari uwo yabonye, mada dufite kuva hano tukagenda. Arangije arabanza arasatira gake gake, araza aterura rwa ruhinja ati rero dufite kuva hano tukagenda, nibyo nakubwiraga. Madamu nabyumva ati rwose dufite kuguma hano tukaba twashakisha, kuko na nyina nawe birashoboka ko yaba yasigaye hakuno ino. Umudamu nawe yanga kuva hano batabonye nyina w'umwana, dufite kubanza tugashakisha, nyina afite kuba yasigaye hano, kuko uruhinja ntabwo rwakwizana hano rwonyine, birashoboka ndetse na cyane ko nyina nawe yaba yapfiriye ahubwo hano muri aya mazi. Dufite rero kubanza tukamushaka, kandi ibintu ndi kukubwira ufite kubyizera, kuko uyu mwana ntabwo yageze hano njyenyine. Madamu ngiye kujyana uyu mwana rwose, mfite kuva hano uyu mwana tukamujyana kuri polisi, tukabanza tukabyanduza polisi, niyo ifite kuza kubikora ibi ngibi. Oya rwose ntabwo dufite kuva hano tudafashije uyu mwana, yego turamufasha ariko na nyina dufite kumufasha. Madamu ngiye ngusize hano ndagiye rwose, ibi ntabwo. Arebye gutya hari uwo yabonye. Mana nyagasani, ibi ni ibiki koko? Madamu umutwe urandiye, reba hariya hakurya. Mu kureba gutya ubanza ari nyina w'uyu mwana, ubanza nabyo bitararangiye neza. Hakuno ino cya kigabo ko cyakaje kizirika ifarashi hano, kiraza kiratambuka. Umugabo amubonye ati dufite kuva hano tukagenda, dufite kuva hano tukagenda igitaraganya. Umugabo nawe yinjira amazi aza asatira, ageze gutya hari uwo yabonye, abona umudamu we Jeanne akora hano ku mazi, arangije araseka, araseka ati Jeanne ibyo nashakaga birarangiye rwose. Umugabo nawe atunguka hakuno afite ka kana abe yagaha ubufasha gakeneye, arazana hano gake gake nyunyumba. Umuntu utarakora subscribe, manza ukore subscribe kuri Menya Empire Show ndetse no kuri Kadoha TV, tujye tubana umunsi ku wundi, buri uko dushyizeho ibihangano byacu ujye ubasha kudukurikira gatanu kuri gatanu, kandi ukande no kukazogera. Umugabo ko yakaje hakuno ino hari aho yinjiye, ageze hano arakura ati niko mufite hano kuba mwamfasha ra. Arinjira hano hari umugore wari uhari bisa nkaho ari ku bitaro, araza arinjira, niko madamu hano rwose nzanye umwana ariko si umwana wanjye. Wa kigabo ibintu ukora ni ibiki? Mpereza hano uwo mwana, uwo mwana mukuye he? Madamu rwose umwana musanze mu mazi, sinzi rwose ikibazo yagize, nyina yapfuye, uwo mwana akeneye ubufasha rwose, gusa ntabwo uri bubyizere ariko ufite kubyizera. Kuko ibintu mubwira nibyo. Umwana musanze mu mazi arimo areremba. Ngo iki? Wa mugabo, ibintu uvuga nibyo? Njyewe wenda ufite kuza tukajyana nkakwereka, ariko uwo mwana akeneye ubufasha pe. Musanze hejuru y'amazi arimo areremba, ahubwo nyina we bisa nkaho yapfuye. Umugabo we aje twirukankaho rwose. Nanjye ndavuga ati: "Reka manze ndekore uwo mwana, ahubwo wenda ibindi biza kuza nyuma." Rwose mugabo wanjye, urakoze rwose, ibintu ukoze byari byiza, ariko rwose ego ndakoze, ariko nanjye bifite kuza kungiraho ingaruka. Rwa rugabo rwo rwakamukurikiye ruraza rutunguka hakuno, ruraza, umudamu ararira. Ni kwa kigabo we, ibintu wakoze ufite kuzicuza ubuzima bwawe bwose. Rwose ibintu wakoze, ceceka wa kigoryi, wakimara wowe urata umwana nkande. Ati: "Madamu, njyewe ibintu nkora ndabizi rwose, umugabo wawe yarengereye, iki ni ikibazo cy'umuryango." Ceceka, uravuga iby'ubundi nkawe wacitse umuntu w'umugabo ubundi ata umwana. Madamu, ceceka, iki kigabo ahubwo byose nicyo cyabiteye. Ibintu njye nakoze ni ibintu bireba umuryango wanjye. Wa kigoryi, wacecetse ahubwo ugafunga umunwa wawe wewe, ahubwo polisi ifite kugufunga ukamara mu wa kigoryi, waceceka aho nawe. Mufite kuba umwana wanjye nkamujyana, kuko ibi bintu rwose umuntu yakoze ntabwo ari byo, nta nubwo binumvikana. Wa kigabo, ahubwo wowe ufite kuva hano ukagenda polisi itaragera hano. Ngo ufite kuva hano ukagenda njyewe ubwanjye natarabyigiramo. Umugabo nawe araha arareba umukecuru rwose, aramutonganya ati: "Ufite kuva hano ibintu bitararushaho kuba bibi." Ikigabo kirasakuza ati: "Rwose njyewe ahubwo namwe ubuzima bwanyu mufite kubwangiza by'iteka, njyewe ntabwo mbuzi, ubuzima bwanyu ngiye kubwangiza by'iteka by'iteka." Umudamu hano urabona ko yishwe n'agahinda, ararira. Wa kigabo wewe, mfa nkubwire, we tugize n'aho duhurira nakwica, kandi wizere ko ubuzima bwawe bugiye kwangirika ndetse na cyane. Umwana wanjye muramunyimye, ariko njyewe ubwanjye ngiye kubakorera ibintu bitari byiza ku buzima bwanyu ndetse n'ababakomokaho. Urareba ngo muraza munyitiranye, njyewe mungire zeru imbere y'abantu, wa kigabo we. Umugabo hano aramufata, baragundagurana, amutura hasi. Kubera ko amutuye hasi, ikigabo kiratuza, kirasakuza ati: "Wandekwe wa kigoryi." Umugabo arasakuza ibi by'ubusa. Mbibutsa, muntu utarakora subscribe, manzi kuri subscribe kuri Kadoha TV ndetse no kuri Menya Empire Show. Ubundi umugabo w'ikigwari ni umuntu uta umuryango we, ugatererana umuryango. Umudamu hano afata umwana, umugabo nawe akomeza kumucyurira. Uko byakarangiye icyo, umudamu n'umugabo baraje bicaye hano baraganira. Umwana rwose urabona ko ari gukura, ni umwana muto cyane, umwana w'inzirakarengane. Uyu mwana yari agiye kuzira ubusa, ariko warakoze rwose kuba waramutabaye. Ni iby'agaciro, nari mfite kubikora. Wa mudamu ko yakaje guruza, n'umugabo nawe yaraje, araza barakina n'umwana. Urabona ko ari umuryango wishimye, mbese muri make babaye umuryango. Umugabo araha arareba, bose barareba, urabona ko bishimye cyane. Ibyo biciyeho kabiri, adaciye kabiri, baraje kuganira. Rwose mugabo wanjye, akazi wakoze kari akazi keza, kandi uri intwari rwose, warakoze kuba waratabaye uyu mwana. Oya, uyu nguyu n'ubundi ni umwana wanjye, dufite kuzamurera n'ubundi akaba umwana wacu. Urabona ko bishimye, baraganiye, baraseka, iminsi uko yakicumye, umwana baza kumwadopta iwabo, barabana. Umugabo aza kuba yagira umwana n'umudamu agira umwana.